aho ikibazo giherereye ni hehe? Aho ikibazo giherereye ni ukumenya ngo imvugo ishobora gukoreshwa uyu munsi ni mvugo ki. Hari ibintu ejo nasomaga mu binyamakuru, hari red party, blue party, green party. Jewe nkabaza ngo ariko hari niki, what is it? Actually ejo nabwiye aba minister nabwo ariko maze iminsi nsoma ngo mwabujije abantu kwiyandikisha gukora politiki, nabo murababuriza iki? Nabwo nkababwiye nti si niba hari ukubabuza muriho muraho abantu agaciro batari banafite. Hey, why don't you let these fellows run around as they want? Ariko nibagerageza kugira uwo bahuta ntabwo bazamenya icyo bakubisa. Yes. If it is freedom of running around doing nothing, that's your business. You can run around and do nothing. Because claim anything you want. Poko abajya kubavuza kuko nanjye sinumva icyo bababuriza. Bendinga popo ngo banze ku niba ari kubandika niba ari kubandikisha niba ari icyo irondoye. Why do you ariko mu Rwanda handitswe bangahe? Dr. Frank Habineza munyabagisha mukanya yaravuze ati wabaye inararibonye urimo gukora nk'inararibonye. None nagira ngo nkubaze wewe icyo ubona cyabingaruka, nizeza bingaruka icyemezo cya FPR cyo kugumisha Perezida Kagame ku butegetsi nyuma ya manda yemererwa n'amategeko, nizeza ingaruka gishobora kugira. Okay, murakoze kandi no kuri icyo kizere mutugiriye. Ingaruka ni nyinshi kuko ariko ingaruka tuzirebera no ku ahandi byabaye. Turavuga mu bindi bihugu aho bahinduye amategeko shinga Perezida agahoraho igihe cyose bigenda gute? Tukareba nko muri Burkina Faso byagiye gute kugira ngo Perezida yari amaze gutegeka manda zirenze enye eshanu byagiye gute kugira ngo aveho? Byagiye nabi ndetse na n'ubu ari mu buhungiro. Tukareba muri Zimbabwe byagenze gute? Byagenze nabi cyangwa bimeze nabi kubera ko ekonomi y'igihugu yose ubukungu bw'igihugu bwose bwarasenyutse. Tukareba mu bindi bihugu kuvuge kuri uyu mugabo bita Robert Mugabe wa Zimbabwe avuga yuko ari we waremye kiriya gihugu yumva yuko mbese atariho hari nawe cyajyana nawe ariko aho gihagaze uyu munsi ngira ngo akigejeje habi. Ubu tuvuga ateje ubundi mu Burundi ko Perezida bashatse guhindura itegeko nshinga bimeze bite? Ntabwo bimeze neza. Abarundi bose ndetse turabacumbikiye mu Rwanda n'abandi ibibazo ni byinshi. Ni ukuvuga ngo ibyo byose iyo ubirebye turebe n'abaturanyi b'i Bugande naho ako bahinduye itegeko nshinga Perezida akamara igihe bimeze bite? Ubu ruswa yamuzi igihugu, Perezida yari afite ijambo, akunzwe cyane, ariko urabona yuko n'uwahoze ari premier ministre wiwe yavuze ati aveho. Urumva ko bitameze neza. Nibyo tubavuga ati ntabwo tubibona nta uturebeye ahandi byabaye ntabwo bigenda neza, ntabwo biduha icyizere yuko tuzarangiza neza, ahubwo bidutera ubwoba yuko tuzongera guhunga, tuzongera kugira ibibazo. Niho tubavuga ati Perezida Kagame yadufasha abe rwose yakuraho iyo muvumo wose wabereye u Rwanda akawukuraho, ndetse ngira ngo abana b'i Kigali babita imikasiro, iyo mikaso yose akayikuraho ku buryo twagira amahirwe tukavuga ati ubu tutangiye u Rwanda rusha, tugiye kuzajya Perezida wacu yicare muri Sena atange ibitekerezo, ndetse nk'uko mu bindi bihugu bimera tuvuge tumufitana ariko kugira ngo tuvuge ngo yahunze cyangwa byabaye nabi cyangwa yafunzwe cyangwa se cyangwa ndabonye ku bibazo. Frank, Dr. Frank Habineza, ikindi cyo gitekerezo cy'umuntu w'inararibonye, umuntu ureba ngo ahandi byagenze bite, ese twebwe n'iki cyatuma ibintu bitatubaho? Ngira ngo abantu bafite ubutura, abantu bafite ubunararibonye bwo bakoze gukora bo.
turi ishyira hamwe ryihaye inshingano zo kuvugurura imvugo ikoreshwa muri iki gihe tugerageza guhindura imyumvire y'abanyarwanda muri rusange no kurema umunyapolitiki mushya bijyanye n'ibihe abanyarwanda bagishakisha ukuntu bakwigobotura ingaruka z'itsembabwoko ryibasiye abatutsi n'akandi kaga kose igihugu cyaciyemo bityo intego kaminuza yacu ni ugushyira imbere umuco w'amahoro ubworoherane no kubabarirana tuzirikana ko dusangiye ubunyarwanda izi nshingano tukaba twazigeraho binyuze mu kwimakaza ubwisanzure mu bitekerezo byubatse.